yego nabibonye gena indi hano hakurya mbona abantu baturutehe hano hakurya hano binyana mbona bari kuza birukanka cyane noneho nange ndamanuka nirukanka mbona barimo noneho bageze mbona umuntu agahamye hasi bitavuga nti z'ikibazo ni iki mitafata noneho bari bafite ikibazo cy'inzoka bayirasa nk'amasaha ageze muri atanu mbona bagageze gupfa mitababwira nti rero uko bimeze mureke nivura inzoka tuyikubitisha ubuhiri mitafata ubuhiri turayikubita inzoka turayica mba n'umuntu aba ahita agarama amakuru uko nayabonaga nuvuga ngo yabanaga n'inzoka ibyo yakoranaga n'inzoka ntabwo mbizi ariko wenda hari abantu bari bahari bashobora kuba wenda baba babizi uko yabanaga n'iyo nzoka n'icyo yema bamukuriye mu rugo ariko ibyo ntabwo mbyizi ibyo nzi ni uko nabonye aza bamwirukankanye abantu bose bamushungamirije urabona ko abantu bari benshi cyane abantu bose cyane bakatakata ntabwo nabonye bambukanye avuga ko nanjye manuka niruka kubera ko ntuye hano hakurya ku gisozi inzoka y'impi rwose ifite ibintu bikomeye cyane abantu banayikamena nawe ushobora kuba wagera ukayikamena ngo bajya baramufata bamuhora gukora amafaranga bajya kumufunga mu gitondere ngo mu gitondo ngo arabwira ngo ashaka kujya kureba papa asize mu rugo bahita bamuzana mu modoka aza kureba papa we ageze mu nzu ngo mudugudu nawe mushingure yinjira mu nzu rero arango yicara kuri mari bari kwicara kuri mari mari arayegura yeguye ahita akuramo inzoka akuyemo inzoka arabwira ati mwebwe ngo mukaza kunkinisha ahita asohokana ya nzoka mu maboko abantu bose bariwe we ngo ni akadobo basanze mu nzu kari karimo amaraso ngo agaburaga inzoka ngo hari n'agasahani yagiye